Ya nizere ko mumeze neza, mwe mudahwema kudukurikira muri mu bice biri hirya hino hino muri iyi si ya Nyagasani, ariko utera uburezi ngo arabwibanza, niko njya mbyumva. Reka mbanze kwanza nsuhuze abo turi kumwe muri kino gihugu indani ni mu Rwanda ndi. Reka mbanze nsuhuze abari iburasirazuba, iburengerazuba, amajyepfo, amajyaruguru ndetse n'abari mu mujyi wa Kigali, ndabasuje cyane, n'abandi b'aba diaspora mukunda kudukurikira, ni ukuri kw'Imana turabishimira, turabakunda cyane. Njye muhana ni Munyaneza Gilbert cyangwa se Giri Igikondo, niho nibera. Abari Igikondo nabo reka mbasuze cyane, nizere ko mumeze neza. Uyu munsi rero ntabwo ndi njyenyine, nazanye abatumirwa babiri, nibo tugiye kugirana ikiganiro kitarambiranye, banatwibwira muri make ya gahunda imeze ite y'uyu mwaka wa 2025. Reka nze tubakire kwanza tuganire. Ikaze. Amakuru Meze bite se? Uriho neza? Mbaho. Urakomeye? Murakomeye. Naje twegerane gutya. Uyu mwaka wabereye mwiza? Umwaka mushya. Kore twese. Mumeze mute se? Turashima Imana. Imana kandi kore turara. Turashima Imana. Ko turacyahumeka. Twatangira wibwira abadukurikiye kugira ngo twanze ibintu tujye mu mwuka umwe. Abanzi neza ni Munyaneza Fulgence ugarutse, ujye ukomeza guhora imbere yanyu, ya acyari kumwe nawe. Nanjye nitwa Mukankwiri Nyasiyene, nanjye ngaba ngarutse kugira ngo mumbone, wenda mwari muzi wenda ko ntakiriho, ariko ndacyariho, ndacyahumeka. Kubivuga nkaho Birashimishije kuba twongeye kubonana. Aho rero murananama. None se Fulgence, amakuru y'iminsi? Amakuru yari meza. Noneho watangira, noneho kwanza barakubuze ingamba nize noneho muri uyu mwaka wa 2025, cyane ko abantu bari bamaze igihe nta bikorwa bishyashya babona. Ndakeka hari hanaciyeho igihe kinini kitari munsi y'amezi nka 6, 7 gutyo. 6, 7 gutyo, hagati aho 6, 7. Kubera iki? Ya uyu mwaka wa 2024 nari muze cyane bishoboka, ntabwo nari ndi muri Kigali, aho nari ndi byasabaga ko ari harambukize cyane, ntabwo nabashaga kuboneka, ariko ubu muri ino minsi ndi mu mujyi wa Kigali, narabohotse, nazanwe n'ibikorwa bishya. Urumva ko dutangiranye n'uku kwezi kwa kabiri ku itariki 7 ya n'ibikorwa bishya. Ese noneho iyi ni ikiganiro cyo kugira ngo abantu bongere babone muvoma ya YouTube channel. Ubundi igikorwa nyirizina ni ryari, abantu bakitega iryari? Tuba dufite abantu bagiye badukurikira nabo, hariho ndakeka n'ababa ubu baramaze gusa nkaho bacikamo intege, babwire igikorwa nyirizina kizajyaho ryari. Ese urashaka kubanza umuziki, filime, ibiganiro, ni ikihe kintu? Ya ibikorwa byo bijyanye n'amavideo ndatangirana no kwezi kwa kane amatariki ya mbere, ariko hari ukuntu nageraga gutya bitewe n'aho ndi aho hanze, ntabwo nakora utundi cyane. Agana he? Nari ndi Mozambique. Mu kahe gace? Ya ibyo nari mu buryo bw'akazi, agace nyine mu kahe? Bandike muri commentaire ndababwira agace ndimo. Muri commentaire hari igihe ibintu byajyaga biba, nakeka na n'ubu biracyabaho, nk'umusani tukamushakisha tukamubura, tuzi ngo yagiye hanze kumbi yari ari ishene. Ibyo bintu bivuga iki? Ko nawe urabona ngaragara nk'umuntu wari ishene. Mbese biragira abantu barimo barabireba kuri ntitugake hirya. Wari uri mu hehe? Nari ndi muri Mozambique. Niyo mpamvu ngaragaye uyu munsi imbere ya kamera mbabwira ati ndagarutse bushyashya n'ibikorwa bishyashya hamwe n'Imana dusenga. Nshobora kuzafata igihe kinini. Iyo ndi muri sinema mbikora mbikunze, mbikora hari impamvu, kuko tuba tugira ngo twigishe sosiyete nyarwanda, isi yose muri rusange, sibyo? Hari ishusho tuba dushaka kuba, hari inyigisho tuba dushaka kuba. Umuziki wo mukora mu buzima busanzwe, nabyo mbikora bikunze kugira ngo tugire icyo twereka abanyarwanda ko byose twabishobora. Urabizi ko muri song ya mbere yagaragayemo n'umubyeyi wanjye yita Joteme mama. Ni indirimbo yampaye indi shusho hanze aha, kuko aho nacaga hose bambwira ati courage, courage, courage cyane. Izo courage rero nagiye bamwe bambwira ati Imana iguhe umugisha. Umugisha rero n'ubu ndacyawugendana, ndanawufite. Ya, niyo mpamvu muri kubona ko muri Je t'aime mama yaje, niyo mpamvu ubona ko tukiri kumwe no mu bindi bikorwa bya buri munsi duhora dutegura. Nk'uko yababwiye ati ngo akenshi tubanza tukaganira, tugapanga gahunda y'umunsi, nubwo Satani nawe akunda kutugota cyane, tugura n'ibigeragezo runaka, ariko ntiducike intege, ntiducike intege. Niyo mpamvu tureba imbere cyane kuruta uko tureba ibiri hafi, tureba cyane ibiri inyuma. Ya. Uvuze gutyo haciyeho imyaka myinshi cyane, ufite YouTube channel nyinshi. YouTube channel yakabaye wenda kuri ubu ngubu ariko, cyangwa haba hariho akantu tukaba tutabizi? Ya, ubu urabizi bya channel ni ibintu usanzwe uzi, hari ibintu biba bisabwa, biba bisaba ko unakora cyane. Ariko icyo nababwira muri uyu mwaka, nkaba ngarukanye amaraso mashya no gusenga cyane, byose ni ukubiragiza Uwiteka. Uyu mwaka hari uko biri bugende neza, kandi Imana ibidufashemo. Turimo turanagenda yenda tugana ku musozo. Nk'ubu ngubu izina uri gukora kano kanya, isaha n'isaha, hari igihe gishobora kuzagira imbogamizi runaka. Uri muri filime, ukaba mu muziki, ukagira n'izindi nshingano za YouTube channel witaho. Ibi ntabwo bishobora kuzaguteranya n'umubyeyi mama? Ntajya uramubona agenda bari gushutinga, ngo ubone ba bakobwa, hari abakobwa baba bari muri filime baba bameze ukuntu, ngo ubone birabangamiye? Ntabwo byanteranya nawe, kubera yuko nyine abo bakobwa nyine nabo aba bangezeho abana, tukaganira, kandi nawe tuba twaganiriye, tukagomba uko tukagira inama uko tugomba kubikora. Kandi n'abo bakobwa nabo bakaza, nkabwa nti mwebwe ntimuzacike intege, twebwe ni nka songa mbere. Urumva Ese Tugomba kujya imbere. Ntabwo arazana umukazana? Nabaye mubwiye, nasabaye kandi ntabwo, kubera ko nta n'ubushobozi aragira, yitonde kandi ibyiza biri imbere. Njye niko nabwiye, yitonde, ibyiza biri imbere. Aramutse se amuzanye wagerageza? None aramutse amuzanye, ariko nizere ko kereka aje yihishe cyangwa akamuzanira umukobwa nawe simubona. Ariko nyine biramutse bibaye ubwo nyine ntabyakira uko mbibonye, ntabyakira, kuko se nakanga umukazana? Ntabwo nakanga umukazana. Ese ushobora gukina warakaye? Yewe, sibyo ko nakunze kurakara, ariko byabaye ngombwa ko iyo filime igomba gusohoka nyine narakaye, mfite umujinya, nayo nayikora. Hari igihe tujya dukora ibintu, tukabikora mu mikino ariko bikabyara inyungu. Tugiye kuguha scène ho ntoya. Uyu ni Fulgence n'umuhungu wawe. Yego. Iyo scène ukuntu mugiye kuyikina, uyu nguyu araba ari umuhungu wawe nk'uko nyine ari umuhungu wawe, Yego. ariko araba yakuzaniye umukobwa ugiye gukina nyine umeze nka Ongera utangire ako kantu. Tugatangira. Atangira ko nyine uvuze ngo ugiye gukina nyine. Ugiye gukina uri umumama ufite umujinya. Uyu ni umuhungu wawe, araba yakuzaniye umukobwa utwite, kandi uyu muhungu arashaka kuza kubana nawe mu nzu n'uwo mugore we. Ndashaka ko rero dukinira ewana uwo mufite uwo mujinya nyine. Hari igihe abantu baba bakurikiye ibiganiro, akabona uri na mukuru, akabona uwo mujinya ugize, ejo n'ejo bundi ukabona barahamagaye ati uwo uriya mukecuru turamushaka ngo tumukoreshe. Turashaka ko mukina ako kantu kabisa. Tugende dutangire. Nta kibazo. Naha nta kibazo, ntabwo ari kure, ni aha ngaha. Dore reka nse nkaho mbahunzeho gatoya kugira mwisanzure. Twagiye. Bite? Ni byiza. Usigaye utahaye amasaha se? Amasaha yafatiye mu nzira bitewe n'ibyo nari ndimo, ariko hari icyo nashaka no kukubwira. Yego. Ariko mbwira ibintu bizima. Ni bizima n'ubundi ngiye kukubwira. Mfite umukobwa nkunda, tumaranye amezi 3 arengaho n'iminsi. Uwo mukobwa se abahehe? Ni i Nyamirambo mu Biryogo. Mu Biryogo. Ujya gushaka umukobwa wo mu Biryogo. Banza unege amatwi, icyo nakubwira nta bushobozi mfite, nta mafaranga mfite, kandi aratwite, ndifuza ko yaba ari hano akaba ari kuhaba bitakubangamiye, niba watwemera nta kibi. Ubundi ndakubaza utarize kuvuga ayo magambo yose, ubundi aya matwi yawe ntabwo ajya yumva. Wembesiri ntabwo uratunga umugore mu nzu yanjye watingije kujya kumutera inda udafite ahantu uba wayimuteriye he? Mbikubwiye kugira ngo utababara. Ntabwo nticyabura kumbabaza. Wayimuteye muhuriye he? Mva we uratinga kuzana umugore mu nzu yanjye, iyi nzu turayifatanyije wowe vuga uyireba hejuru, turayifatanyije. Mbabarira nimba nkubwiye nabo mbabarire, nimba nkubwiye nabo mbabarire, ariko ntabwo naringamije kukurakaza, nanjye byarangwiriye. Ugira ubwenge buzima se? Uyu mutwe wawe uratekereza kuzana umugore wanjye, umukobwa wateye inda i Nyamirambo ntabwo hazi wewe kigoryo, uzi ko umbereye ikigoryo. Murabibonye mwebwe muzajajinga muri comment mutubwire se ibi bintu azabishobora cyangwa ni fresh, tukomeze tumuhama akazi. Ubwo aba director nibo turi kubwira, muzadukurikira, abanditsi b'amafilime n'abashoramo amafaranga. Uyu mubyeyi muri kubona akazi agakwiriye, mutubwire nyabuneka. Ubundi Fulgence iyo umuntu ari kubyiruka hari ukuntu twayaga twumva ngo umwana, nk'ubu hari umuntu uri kubyiruka iwabo ariko hakaba hari itara yahozemo. Muri famille yanyu hari umuntu byibuza wigeze akora bino bino, abe muziki abe filime, wenda umubyeyi waraza kutubwiraho, hari impano mwigeze mugira y'umuziki cyangwa filime? Yego, hari umwana nigeze witwa Mungarakara Madeo, yakundaga ibintu bya filime cyane, ariko ntabwo yigeze ajya mu bintu by'imiziki, ariko yakundaga gukina filime cyane. Ariko nyine kubera nyine yaje kubivamo, amaze kubivamo Munyaneza nawe sinzi ukuntu yaje kubijyamo, ndetse nkajya ndamubuza ibyo bintu gutya ni biki, inyungu irimo ni iyihe? Ariko umwana akanga akananira, nkabona arafata amakaye n'ikaramu, nkabona arandika. Yageze mu ndirimbo agera mu filime, akambwira ati jewe mama nahimbye indirimbo iyi n'iyi, ndashaka ko nawe ngiye kuzagushyiramo. Ntabwo ariye ntuzashyire muri ibyo bintu, ntabwo nabishobora. Ariko nyuma yaho yaje kujya abinyumvisha ibintu zashiduka nabyigezemo gutya, ariko mbona nta kintu bitwaye, mbona nanjye ibintu nabishobora, nubwo nshaje mbona nabishobora, kandi nkabona n'umwana wanjye abifitemo uruhare runini cyane, mbese nkabona n'ingufu zirimo ziraza. Tugenda rero tunagana ku musozo, nk'uko muri kubyumva ibi bintu mu by'ukuri nta myaka bigira. Mubonye ko uyu mubyeyi cyangwa n'ubusanzwe nikomeza yewe se uko mbanza uku nguku, yewe ubundi nikomeze, ariko ugira umujinya ungana kuriya yewe kereka iyo umuntu andakaje, iyo umuntu andakaje ngira umujinya. Ese usengera? Mu Gatolika. Uri umunyagatolika? Wowe turi kimwe. Rero tunasoza, ni icyo kintu nk'umubyeyi ukaba ariwe duheraho, ni iyihe nama wagira urubyiruko ruriho aha, ni iyihe nama wagira ababyeyi bariho ubu ngubu barimo barambika abana icyo twakwita ubusa? Gira inama abantu, abana, were ku bana b'abakobwa, ugere no ku babyeyi babo. Tunasoza rero twakira n'uyu nguyu dusoza ikiganiro. Icyo nababwira cyo usibye ko n'iyi gahunda no muri leta irahari, kuko abana b'abakobwa nyine baratubabaza, bambara ubusa, urumva bambara ubusa. Ariko icyo nakubwira kandi ntakubeshya, iyo umukobwa anyuzeho yambaye twa tundi twa mini, njye simbura kutamubwira, cyangwa ubwo njye nyura ngaha hepfo uzajye tuganire, kandi baranyumva pe. Ntawe uragutuka? Oya, ntawe urantuka, kereka uba utazi ikinyarwanda. Kuko hari n'abanyamahanga bari inaha ngaha. Rero kuba ntazi wenda Igiswahili cyangwa Icyongereza, ariko ndashaka kukiga Icyongereza nacyo. Ubu nari yandikishije. Kuzakiga? Tugiye kuzatangira ku itariki 21 aha niba atari 20. Ako gusoma no kwandika byo urabizi? Byose ndabizi. N'Icyongereza byose arabizi. Erega njye ntonda ngo nuko shashe njye nabaye umwarimu nigishaga uwa karindwi kera babyitaga Serayi. Wigishije muri Serayi? Nigishije muri Serayi izaza. Ababyeyi noneho tunasoza, burabagiriye inama bambika abo bana. Burya umwana wambara kuriya n'umubyeyi we niko aba yambara. N'umubyeyi we niko yambara, kuko nta kuntu umwana wanjye yakambara ubusa ngo mureke mubwire ati iyo nako sinarambura umwana umwabika ubusa. Ariko iyo umubyeyi abonye umwana yambaye ubusa kandi uwo mwenda atanawumuguriye, byagombye kumutera isoni cyane. Ubundi baravuga ngo uwiba ahetse aba yigisha uwo mu mugongo. Naho Fulgence wowe urabivuga iki? Ibyo avuga ntabwo ndi bujye kure yabyo, sibyo? Ubundi umuntu abuha uburere afite, sibyo? Uburere uri kwerekana, uburere buturuka ku babyeyi. Nimba umwana yambara iyo myambaro ubusa, ukabona agiye hanze mu mihanda uko tubibona, ukabona koko buri wese yamurangariye, kandi byitwa ngo afite ababyeyi, icyo ni ikibazo. Bihita bitwereka iwabo uko bimeze, sibyo? Ikintu kibabaje muri ibyo byose, uba usanga nk'uwo mwana yaranize baramutanzeho na minerval, sibyo? Ariko ugasanga niwe muntu uri gutanga ishusho mbi muri sosiyete nyarwanda, nibo bari kuvugwa, sibyo? Inama njye nabaha, bagane inzira y'Imana. Icya kabiri, bajye mu muco nyarwanda kandi biyubahe. Iyo utiyubashye ntabwo wakubaha n'abandi. Ni cyo kintu dusoza wabwira abafana cyangwa se abakunzi? Icyo nababwira, ndabakunda cyane, batibagiwe kureba kuri chaîne yacu CN TV, bakora komanteri, ushaka ko twakominikana cyangwa twavugana, twakorana izindi projet zihari ya filime ya muziki, ajye muri komanteri yandike asigemo nimero ye, nzamuhamagara. Batibagiwe gukora subscribe muri komanteri muri CN TV, musigamo na nimero yanyu nzabahamagara. Nicyo nababwira gusa, nawapenda sana. Murakoze cyane. Nk'uko rero muri kubibona, reka dusubikira ahangaha. Ibikorwa byo ni nta kagaruka. Nitwaga Munyaneza Gilbert, ndabakunda cyane. Ciao ciao, cyangwa se nyita Giri Mungu w'Igikondo.